abashuje mwese mukomeje gukurikira pnfo africa tubaye ikaze muri yu mwana kugaruka ku makuru akomeje kuvugwa kuri ministiri utuma twishima abdala ni utuma twishima jean pa abdala akaba ari ministiri 'urubyiruko n'iterambere ry'ubuhanzi akaba roakomeje kuvugwaho amagambo menshi nyuma yuko kurubuga rwa x akomeje kumuasaho cyaomeumuvugaho eh, ub nio bavuze kurasa eh, kukora sa ho akenshi bari kugabaho ibitero ariko bikunze gukoreshwa ku mbuga nkoranyambaga mu gihe iyo wavuze ikintu kitavugaho rumwe abantu batandukanye bakoresha urubuga nkoranyambaga runaka bakomeza kugenda bakuvugaho akenshi bakakuvugaho nyine ibintu bitari byiza by'umwihariko rero cyangwa se bagaragaza ko batishimiye ibyo wavuze cyangwa se ibyo wakoze ibi rero utuma twishima abdarara yarashweho bikomeye cyane ubu ubungubu nawe ahari ariko ubona ibitero biri kugira bimugabwaho hari n'abatatinya kuvuga ko ari amabombe y'amarokete cyangwa se imirabyo irasa iyo utuma twishima ku rubuga rwa x nyuma y'uko yatangaje yanditse ku rubuga rwe amagambo atishimiwe na benshi kuko hari uruhande rumwe rwagaragaje ko ibyo yatangaje bisa nk'aho yarimo gukina ku mubyimba w'umwana w'umwana watsinzwe watsinzwe amasomo amwe n'amwe ndetse bakamuha na segisiyo cyangwa se bakamuha n'ishami rihura neza n'amaruti yatsinzwe wenda tuzi twihuta abadakurikirana ibibera kuri x cyangwa se abatari kuri x nibo tuba tugira ngo tubwire aya makuru cyane cyane ko mwebwe abasanzwe bakoresha x mwebwe musanzwe n'ubundi mwabikurikiye kuva ejo ariko by'umwihariko minisitiri twishima dara yaranditse ati ni mu ababibona babibonye ko ari uburyo bubiri yashatse gutebya ari ku rundi ruhande hari n'ababibonye ko yashatse gukina ku mubyimba w'uyu mwana watsinzwe aya masomo twishima ari umunyandiko ye yavuze ati mubyeyi ukibona amanota y'umwana wawe wumvise we arakomeza ati ati ndire somo yatsinzwe ukumva wamuryamisha hasi ukamukubita iyo ni ifarase ya kabiri cyangwa se intera ya kabiri intera ya gatatu yanditse ngo ukibona se ko bamuhaye kwiga mate na fizike kandi yarabonyemo zeru ntiwabonye ko abonye isomo iyo ni ifarase ya gatatu hanyuma mu gusoza yakoresheje ijambo btw cyangwa se btw utudomo tubiri ati minisita ahita atanga minisitiri w'uburezi ari we twa twagira yesu ati minisita twagira Yezu araza kubitangaho umucyo twihangane adashyiraho n'ifoto mwana watsinzwe mu manota rero yatsinzwe uyu mwana yabonye agrweti y'amata icyenda muri sabujeti nk'imibare yabonye ya rimwe kwe yabona yabona ya zeru

teni umutozo wamusanze musanze mu kibazo gisa nkaho gisekeje cyane atakimara gutsindwa igitegu umvishe warira ibi rero nawe minisitiri yashatse kubizana hano kuri x aho yabazaga uyu mwana nyabaho yabazaga umubyi yateze mubyeyi ukiyubona amarota y'umwana umvishe warira iyi furanza rero yatumye abantu bahise bavuga bati minisitiri gukina ku mubyimba minisitiri ari kumvikanisha ko umwana kuba yatsinzwe ari inkuru yo kuza gukiniramo ikindi bamwe batishimiye ni uburyo yavuze ati ese nirihe somo yatsinzwe ukumva wamuryamisha hasi ukamukubita ubundi muri iki gihe cyangwa se mu burezi bw'iki gihe bugezweho ntabwo abana bagikubitwa cyokora kera abafite imyaka abavutse muri za mirongo inani nanjye ndi muri abo twebwe twatsindwaga wasangaga rwose mwarimu afite inkoni yagukubitaga inkoni ku kibuno ku buryo rwose wumva uko ubaye

nifuzaga ni uko ubutumwa yatambukije minisitiri utuma twishima akenshi yifuzaga kumenya uko bigenda mu gihe umwana yabonye zeru mu masomo amwe namwe hanyuma bakamuha bakamuha ishami ry'ibyatsinzwe kuko uyu mwana uyu mwana bigaragara ko uyu mwana arubwo yatsinzwe kuko urebye nko muri aho yabonye zeru muri kemisiri ubwo nishimi ndetse no muri fizikisi yabonye zeru no muri matabona na rimwe kandi amakuru avuga ko uyu mwana minisiteri y'uburezi binyuze mu kigo nesa uyu mwana bamuhaye ishami uh, isha rya uh, fizike n'imibare cyangwa se uh, mu magambo ahinnye nibyo bita uh, mu magambo ahinye uh, muri iki gihe basigaye bahina twebwe kera tukiga twabyitaga amati fyzike bikababirangiriraho ngaho wenda izindi, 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 izindi

nibyo abenshi bagiye bamunenga nubwo ku rundi ruhande ingingo ye yumvikanaga ko kuba uyu mwana yatsindwa amashami amasomo yatsinzwe bakamujyana mu ishami ry'ayo masomo nicyo kintu wenda cyumvikanaga ariko ibindi bijyanye n'uburyo yajemo atebya ku mwana watsinzwe ndetse akanamubaza niba bamukubise ibi ni byo abantu benshi bahise bavuga bati ibingibi ntago aribyo rwose minisitire ituma twishima byanatumye nawe ubwe ahita mu kanya gato nk'ako guhumbya ahita asiba ubutumwa yari yanditse kuri x ibishoboye ko uba wenda hari abamugira inama bati ibintu wanditse rwose ntago aribyo nyuma rero gusiba ubwo butumwa nibwo amagambo yatangiye kuba menshi abakoresha x nk'utwari kwizera yabuze ati yadute se isigaye ati ukuntu yari itumye twishima kubera sikasimu yari irimo bakomeje kugenda batebya uyu witwa enjeniyeri edimundi yabuze ati ntabwo yari kuyitinzaho atarasabwa ubusobanuro cyangwa kubazwa nawe niba yararize akimara kubona ariya manota undi witwa yb cyangwa se gasana yve yabuze ati mwa bantu mwe mujye muzirikana ko akarenza umunwa karushyihamagara undi nawe witwa nkuru nziza yavuze ati shahreka nkubwire nubwo tugwije abahanura ibinyoma ariko n'imana iravuga kandi igahagarara ku ijambo ryayo ikazarisohoza mvugira uti akarenza umunwa ubwo yasubizaga nyine minisita utumatwishima ese asiba twiti cyangwa se ikisi yari yamaze kwandika hanyuma emakorodin uyu ni umuyobozi mu mujyi wa kigali ushinzwe iby'itumanaho yavuze ati aka kantu ko kuryamisha hasi umwana ukamukubita rwose ngo yatsinzwe amasomo atumva ni kabi uyu mwana buriya afite ibintu ashoboye kandi yakwiye agatsinda neza agahiga benshi ahubwo abamureberera ubwo ni minisitiri ndetse n'ababyeyi cyangwa se minisiteri n'ababyeyi be bamurwaneho uyu ni emakorodin we wayabonaga ko akantu ko kuvuga ngo umwana kubitwe nawe yakamaganye hanyuma rero ibyo ngibyo ni ibyakomeje kugenda byandikwa minisitiri twishima mbyutse ndeba kuri x ndebe ko wenda yaba yasabye imbabazi ntazo kugeza aka kanya tubagejeje nkuru ntabwo abashi ntabashije kubona aho yanditse asaba imbabazi ikindi wenda twavuga kuri iyi nkuru ni uko hari n'ikinyamakuru cyandikirwa hano mu rwanda cyitwa igihe cyasohoye inkuru ifite umutwe nawe utavuzweho rumwe bigaragara ko nyine nabo bo barengereye bavuga ngo minisitiri twishima yahindutse iciro ry'imigani iyi jambo kuba iciro ry'imigani ni ijambo ritavuzweho rumwe hari abavuga ko ikinyamakuru igihe cyarengereye ndetse kikandika nyine mu buryo busa nk'aho nko guca igikuba kuko ijambo iciro ry'imigani abazi ikinyarwanda be namaze kudufasha tubyumve kimwe ariko rwose iciro ry'imigani ni ijambo ritari rikwiye gukoreshwa muri iyi nkuru ariko hari n'abanditse ngo yabaye ngo yahindutse urw'amenyo wenda ibyo ngibyo guhinduka urw'amenyo kuko hari abamusetse hari abamunenze ibyo byo byashoboka ariko iciro ry'imigani numva ariterime itarikwiriye gukoreshwa mugana bakomeje kugira babyamagana kuko iciro ry'imigani akenshi bakunze gukoresha iri jambo mu gihe nyine umuntu yakoze ikintu kidasanzwe nyine akaba iciro ry'imigani ngira ngo ni insega migani ndaza kurebaho yaturutse ariko mu by'ukuri kuba iciro ry'imigani ni ibintu abantu bakomeje kugenda bavuga ko ikinyamakuru igihe cyarengereye batari bakwiye gukoresha iciro ry'imigani kuko urebye wenda muri iki gihe aho itangazamakuru rikomeje kugenda ritera imbere bitewe na sosho midiya hari abantu basa nkaho nk'abirara ugasanga bakomeje kugenda bavuga buri kintu cyose kibaturutse mu mutwe bakakivuga ariko ubundi urebye tuvugishije ukuri kandi nk'abanyarwanda tukungura n'ibitekerezo hari hari icyo twita kugira uburenganzira mu gutanga ibitekerezo ariko hari no kurengera n'ibyo kuko minisitiri utuma twishima yatumye abantu nyine baseka yatumye abantu bishima rimwe na rimwe baranamunenga abandi baranababara minisitiri utuma twishima nyine hari abo yatumye batishima ibyo nabyo ntabwo twareka kubivuga ariko nanone gukabiriza ukavuga ngo ku biciro ry’imigani nabyo ntabwo mbona ko byari bikwiriye nkuko byakomeje kugenda bitangazwa na bamwe mu bakoresha urubuga rwa x ubwongubwo nabona banenze ikinyamakuru y'igihe igihe ubwo namwe rero mwikosore mujye mwandika inkuru ariko mutashyizemo ibintu byo gucagikuba hanyuma rero ibindi wenda twavuga nuko ibi byabaye kuri minisita utuma twishima ni ibintu bikunze kubaho ku bantu benshi cyane cyane kubakoresha urubuga rwa x kuko iyo habayeho ikintu nyine kidasanzwe abantu batishimiye bananira abantu ibitekerezo ibi rero bigaragaza ibintu bibiri ikintu cya mbere cyo nawe nkomojeho cyo kugira uburenganzira mu gutanga ibitekerezo kuko urubuga rwa x ni kimwe n'izindi mbuga nkoranyambaga zose zazanye ibintu biri muri kominota y'u rwanda ndetse no ku isi yose mu kugira ubwisanzure mu gutanga ibitekerezo mu kuvuga ibintu uko ubyumva ibi ni byiza ku rundi ruhande ariko no kurengera nabyo ni ikindi kuko ahantu hose waba uri ushobora gutanga igitekerezo cyawe icyupfa ni uko uba ufite device ndavuga yaba ari telefone yaba ari computer yawe ibasha ubasha kwagisesinga ufite interneti ushobora watanga igitekerezo mu buryo bwawe bikaba byarahinduye isura rero ubwo izi mbuga ninyambaga zatangiye kuza abantu bakoresha ikinyarwanda cyane ubundi kera izi mbuga zikiza cyane cyane nk'ii x yaho zyitwa twitter abantu bakoreshaga twitter

uzagende kuri moto ngo agapeti gakonje kandi ni amazina biba ibisa aho ngaho ariko kuri uru ruhande bafite n'amazina yabo bwite ibi rero ugasanga ni byiza kuko bitanga ubwisanzure bwo gutanga ibitekerezo ariko ku rundi ruhande ugasanga harimo n'aho abashobora kurengera bitwaje ubwo bwisanzure bahawe n'izi mbuga akaba ariyo mpamvu tuba twisabira abantu bakoresha izi mbuga kuba wenda bamenya ko nabo ari abantu kuko turebye nk'amagambo amwe n'amwe bakomeje kugenda babwira minisita utumatwishima jeanette powenthal minisitiri w'urubyiruko

ni ibyo ngibyo wenda ibindi twa tuzagenda tubigarukaho ahangaha rero dusoreje kuri iyi nkuru yatuma twishima twifuje ko twayigarukaho muri iki gitondo cyo ku itariki makumyabiri n'icyenda z’uku kwezi kwa munani muri bibiri na makumyabiri na kane mukomeza mugire ibihe byiza peyeni foru afurika ibifurije amahoro n'amahirwe naho ubutaha